God have mercy upon us. There is God in everything we are doing. This man. Hey! Ayé mi tèmi. Wetin be this? God have Jesus, mercy upon Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. No problem. There is God in everything we are doing. God have mercy upon us. Okay? Die. It is finished. Ubwangati bwajya he? Ubwangati bwajya he sha? Kuko hari igihe umuntu agusha ishyano. Bajyaga babimbwira nkahakana, ariko narageze aho ndabyemera. Yewe, warenze n'ubwangati, uyu nguyu ameze nka macinya. Wowe ashaje kandi ari uriya wabiteye. We, reka nze turavuga. Nzanira iyo kasike, izo kasike ngende. We, ubu uryamye mu nda, ufashe umwana uramujyanye, umujyanye kwa nyoko. Ase sha, ubu mubamo nkangisha iyi moto iwanyu banguriye? Yego, jya uca ruguru hariya wantuze. Wowe utekereza iki? Ubu nyoko rero yicaye hariya azi ngo yambaye umugore. Niba ntari umugore, ugatinyuka ukanavuga, ukavuga ibintu bijyanye mu bagore. Batumije inama y'abagore, nawe wajyayo. Ntasoni ikigaragaza umugore ni iki? Zibare singavuga ngo nawe uvuge. Ndavuga nawe ukajyaho ukavuga. Hey, ikigaragaza umugore ni iki? Ubundi wazapfuye basi, wazapfuye nkazajya mvuga ati batsi njyewe umugore wanjye yarapfuye. Ariko nanjye buretse ninsezerana nawe uzangaye. Ariko se kuki utahanaguye? Zihanagure zose, zihanagure zigiye vuba nigendere. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. Uheruka kwa nyoko ryari? Ase vuga cyane uri Kwa gatandatu. Kwa kangahe wajyanye umwana? Maze nkamwibaza umwe nk'iyo wiri wicaye ko nabonye mama wawe basi afite agasura keza, ameze neza, bigaragara ko na kera akiri inkumi. Buriya mba mvuga ati kuki mama watambwe ngo nze twibanire, ahubwo akanjiraho umusaraba nkawe. Ndebera ko mu nzu harimo sharijeri na ntayitaye nimugoroba ruguru iriya. Jya vuba kandi mana. Ubundi reka nkubwire, ni ukuri uzambabarire upfe pe, uzambabarire upfe, kuko n'ubundi umeze nk'utabaho. Ubu ubaho koko? Yawe ndayibuze. Nayirimo nubwo nahitaye kwa wa mukobwa naraye ntwaye, kuko nagezeyo ndicara banza kumpa icyayi. None se reka nkubaze ikibazo: iyo usigaye hano ubu ugiye gukora iki? Sinanguye se ngo njye mu kazi ukabyanga? Mu kazi rwose ujye kwirirwa usebya ba shobuja. Ubuzi akabana murakara, ubu wumva ushaka kujya guterana n'abantu ngo wicare ahantu abantu bari? Yego. Ese basi wagiye ureka kunsoma? Ndeka iki? Reka ndeka iki? Ndeka iki? Nose ubona nari Egeza hano ku gutwi nsigaye. Ushaka kumburanya wowe, ushaka kumburanya nzagukubita ibintu. Mbanze nkwaruremo inuze. Uzi ko nasiba akazi njye nkabireka kujyayo, nkirirwa nkukubita, nkagukubita mu ijoro, byajya nkaguhondagura, nkemera sindyame, nkagukubita nkareba. Ubundi keka nk'ubu ngubu mfite nk'ikintu nakora gituma urambirwa, nkabona uzinze utwawe usubiye kwa Nyirangare, usubiye kwa Nyirangare, akaza hano akambaza impamvu, amubwira ati rwose umukobwa wawe se n'ubundi ko wamumaye adashobotse. Ukuntu uba ugaragara. Ati ubundi reka mubaze nk'ikibazo, sibyo? Mubaze nk'ikibazo kandi unsubize. Iwanyu muraroga? Bagucishirijeho se? Eh? Bagutanze muri Nyabingi? Oya. Ese kuki Kubera iki uri kumbaza gutya? Eh? Kubera iki uri kumbaza? Erega mba mbona udashobotse, usibye no Igihe se ntashoboye? Erega murampingaritse batakugurira akamoto, nitumara kugura akamoto tuguha umukobwa. Nose wazayibasubije ko atangiye wayikugurira? Nzayibasubiza ahubwo se. Nzabasubize moto. Uzayibaha. Ntabwo kunigiye mu nzu se nkazaguhwanya, nkavuga yuko igisenge cya ni uguhita nanakimanura nkagikubita hasi. Hari umunsi se utaniga? Uzaniga kangahe? Umaze kubirambirwa, umaze kubirambirwa, sigarana iyi telefone. Merezi iyi niyo ikoshya sha. Urifata ukajya kuri interinete ngo warebye utuntu, ariko ni mama wawe kugura telefone ngo yishyire ku ipine nyikandagire. Yego, neza ubu utunga telefone nk'iyi ngiyi kubera iki? Mbabarira umbwire, mbabarire. Si mama wanjye wayinguriye? Mama wawe ni uko nyikumbite nyimene se? Wimenera telefone. Reka nyimene ugende umwe kure yimene aze noneho ndebe kanyakamoto akanyirukana. Yego, upfana iki n'indwara yitwa igituntu? Iwanyu nimwe mwakibyaye. Ese ubwo nk'ayo magambo yose uri kuyavugira iki? Nyine ndakubaza, upfana iki n'indwara yitwa igituntu cyangwa korera? Ese hari umuntu ugira icyo apfana n'indwara? Ni ukuri kw'Imana, bitewe n'ukuntu igituntu kizahaza abantu. Fata ibyawe. Yewe, ubu rwose wabwo ndicara ngo nanjye mfite umugore. Reka, ubu ngubu hari umuntu wifata akagenda ansebya avuga ngo narashatse. Mana we, ndamutse ngeze ahantu nkasanga wandebeye Se se. Wowe nawe nawe jya imbere, dore se dore nsanga nyoko basa. Bite maye? Mama, ugumane, cyakora yewe ugumane umuhungu wawe. Bite se? Reka ndajya kubagara, dore nkuye mu bishyimbo. Reka ese. Hano wasuhuza umwana. Ngoroshye mbishyire ibintu hasi Ya, Ahubwo se wowe amakuru? Yewe wawe, yewe fata umuhungu wawe, reka. Yanzengereje mu bishyimbo, yabinyukaguye, noneho yurira cya giti cy'amapera. Bite? Muraho? Yewe. Amakuru yanyu? None se ko noneho wakerewe kukajyaho? Nakerewe kukajyamo, twari turi kuganira ku nzu bashaka kubaka urugo rwacu neza. Reka twifuza iterambere. Se yararwaye? None se ko nduza wanitse amahahara, ndeba ikigabo cyawe kimaze kuzana ibituza? Koko. Umugore wanjye rero buriya amfata neza, ahubwo aba ampangayikiye. Himamuka nyagomba. None se ko yashize? Ninjye ahangayikiye, ninjye ahangayikiye. Ntimurya, ahubwo uhangayikira se ntimurya. Ibi biba binagana nabyo. Biriya biti byose aho ngaho nibyo yirirwamo ariko. Yarananutse wowe kanyagomba, yashizemo. Ngo aba ampangayikiye rwose. Iyo nagiye mu kazi naramubwiye ati ntugahangayike ninjye ngenda mu kazi. Mama, nta kibazo. Ariko uzi ko muri kugenda musa? Njye nawe? Muri kugenda musa. Ni uko turi tubana. Ye. Ntabwo umuntu mwararana mu nzu ngo mubure. Yee, harya uyu mwana wanyu agize imyaka ingahe? Uyu nguyu afite ingahe? Uko mugenda mutindana rero, dore mu myaka iri imbere baraba bagira ngo ni mushiki wawe. Yego. Ngaho nari mvuye mu bishyimbo rero, uwo muhungu wanyu andushya, kandi ntabwo ndi buhitire mu rugo. None se Ngiye hari ku agatekerezo twari twagize njye n'uyu mukobwa. Muzaza mu rugo mukambwire. None se murakambwira kubera ko mvuye kukugira no mugabura? Ahubwo ibishyimbo niba byajya nabakaraga honga mwihunga. Rwose mbabara udatuma ntuzange ihuma. Yewe, nabona ngaho rero, yewe muko ndagira niyo mpamvu ntamujyanye. Oya, mwese ikibazo ni ukuvuga ngo nari mfite, urabona hari ikiraka cyari cyabonetse, bari gutanga akazi k'abantu bajya hanze gutwarirayo amamoto. Gutwarirayo amamoto. Ngaho Nanjye igihugu n'umugore wanjye. Cyawe. Ese wowe umuhungu wawe ntuna simbona babatereka tereka aha ngaho niho bahurirana ba Muzane. Simbona bagira ye tereka. Umugore wanjye twe twumvikanye ko akazi nakajyamo, urumva? Namara kukajyamo Oya, ibyo Oya, bizabazana reka mu nkubwire bindi. ni agatekerezo twashaka kukubwira. Muzabaza Oya, yewe umva nkubwire. Umva Yewe, nkubwire. ibyo muzabizana mu bimbwirire. Ni agatekerezo twe twagize. Ngwino nkubwire. Oya, ubwo waba uri umukusuzugura, ntabwo nabivamo. Reka muzaza mu rugo mubimbwire. Ariko wumva uri muzima wowe? Yego, sawa sawa, wumva uri muzima wowe? Kubite kasike we nyoka, tega urwo rwara mwaka mwice bazakumbaza murangize. Ese ubwo wigira ibiki wowe? Ugira ibiki wowe? Ugira ibiki? Yewe. Yewe. Baba, muntu wa mwana. Si uwo mwana ko arebana umujinya. Wamuretse se ko arimo kugutesha umutwe.